tugende ku karimbo ka Masama niba hari ako wibuka. Eh hariyo hariya akunda bakunda kuririmba mu bukwe itango wirira. Wirira. Kubitekerezo byanjye bihora bihizereramo kandi uwo mpora nipfumbatije umutima wanjye ihorere wirira wirira shenge mwihoreze wirira wirira mva ndakwinginze nzagaruka Yewe rudasumbwa ko ari wowe rudasimburwa kabaho we umutima wanjye mbere ukundo rwiza rwa ruse byose ni wowe ndaje ngusange nshira agahinda ndaje ngusange nshitse umutima nkunda twongeye tubasuhuze mwe mwese mudukunda kandi mukurikirana ibikorwa bya Iris Rwanda aba bakunze filimi kiriyo cy'urukundo abakunze Silent Killer abakunze Darkness of Christmas abakunze isano y'ibihe namwe mukunda ibiganiro tubagezaho bya buri munsi bless you so much mani bahereza umugisha umuhungu yako muze twakiri icyamamare ni cyamamare muri sinema muramunsi mwese akina muri filimi kiriyo cy'urukundo yitwa Zahabu andi mazina yitwa Izahabu Fashion andi mazina ye yitwa Valente ibindi byinshi araza kubitubwira musore wambaye neza urakoze cyane makuru y'imizi makuru n'imizi dari yitwa ngo iki yinguye ni Zahabu nyine eh namwe ni murimba yindi zimwe z'amapiramide kuno kumabukoze Koko tuno dukomo iyi ni isaha bisanzwe n'ibinombe bahansha akaboko wikwije nikwije nifunze kwasi hakizi n'ibirombe ryaturutse kuye ibirombe ubonye ubundi byaturutse kuba ni gato ubundi iyo umuntu yambaye ikintu nyine isa n'igihenze mu kuntu gifite ifaranga nyine kiva ku faranga no akenshi kiba kirimo ibintu tw'ibintu bya sorte ya zahabu cyangwa ibintu by'imiringa hafi aho ngaho bari birombe nyine bicukurwa mu birombe ko navuga no kwa ni birombe aze kunyemera inkweto yawe aze kuyerekana kuko inkweto bayitanga iki ni timba ni iki iyi ngiyi ni bayita Prada boot ariko muri forme ya Prada Singa tada zikurangara urambara koko. Nagenze cyane ni mu 25 gutyo 30. Terwa na hari ho yiguriye. Pantalo. Pantalo simple ni pantalo ya jeans ariko ya poche bombe. Ingi ni muri 15 ya half 15 12 gutyo bitewe no kuno macuruzi ya byutse. Uri kwiza. Amazina nyakuri yawe yose. Amazina ni ubundi ni amazina yose na mama na papa ni tuishime fils Valentin. Hanyuma zahabu ni sirno yanjye kubera nubwo baranyise kubera ni njye muhungu wa mbere bari babonye nyuma ukubwa bane. Tanyita fils gahungu gatoka kunzwe. Ukana gusanga uri umuhungu wenyine mu rugo. Bon turi babiri hari na murumuna wanjye dufite imyaka myinshi urumva bari bakinkunze cyane bakimaraye wakoze neza utese wakoze neza kubera nyine hari ukuntu urumva mu famiye iba ifite nose donc niba babyaye umwana wa mbere bagiye baba bafite target bashaka umuhungu ushaka umukobwa umva kubyara umwe ari batatu bane bakaba ari abakobwa hakazamo nyuma y'imyaka kubona babonye agahungu urumva rero yakeye bari haka agahungu bari bashaka nyine rero urumva wibakwitaho uko bashoboye
Ya umwana aragakura cyane agakura neza. Sasa ubwanwa bwaje kuza bute musigaye iki? Ubwanwa abantu banzi cyane banzi kera na bwanwa nagiraga ntabwo nemeza nka abimenyetso by'abagabo bari ufite. Kare kremeza kan kagakobwa karaho ariko nyine sha bikanira complexe cyane numva ku kubaho kwatse kukindi ndasa nabahungu. So rero sindi n'Imana hari yamfashije ko nagiye kubona monana naranje seconde nabwo mfite kaminuza nayo ndi kurangiza nibwo nabonya utuntu twoya nka twitaho cyane dutangira kuza dupusa umva nkanjya muri salon nkabaza hari hari mu kongomani mu kafere kanyambwira ko nashobora kumfasha kanyankurogera ibintu by'ubuki amatanga wizi indimu akabifatanya naho mbere yo kugira ngo anyogoshe kwa kundi favorite zimanura kamanza kazi akansiga yamara kuzinsiga nkamanza zikuma ngakaraba n'ukaraba nakabona kunconga rero bigira gutyo nkajya nkunda sinakunda kumuntu agukoraho umaze kubyibuze kubutwoya twoya nibwo natangiye kugira mbona birakoze biraza ntono asize utundi oya na twose ibyo najyaga mu bakecuru bakambwira ngo nibona niko meza niko neye byakambwira ati na wundi muturumva bakecuru afite imiti myinshi ashabaza imiti mishobora kugufasha ariko ngiye noneho byaje kugira nyine bambwira ko ari komeze ariko meze ari arama hormone bizagira bikarangira. So rero ubwo navuze ati nakundi ndabyakira. Wisanze muri sinema ute? Ya nisanze muri sinema uko nayisanzemo donc na buzima usanzwe nari umunyamideli nkuri umufasha modo nkora ibintu bijyanye no kumodaringa nkunda ibintu nkora amafoto nkora ibijyanye no kwamamaza. So rero urumva fashion igari kamera nyine. So rero nza kugira amahirwe na sinamahirwe abantu benshi bakunda kumbwira ati se kube ko ugaragara nk'umuntu w'umustar umuntu w'umuselebriti ati se kubera iki utajya muri sinema ariko mbere ava ko biba nakunda kujya mu mavideo y'abaririmbyi bahanzi bisanzwe biraho nyine rero biza kugaragara ko bikunda ariko narabona opportunity kugira ngo tanje noneho nshayininge ngaragare. Ubwo rero naje kugira chance ya mbere nayibonye muri Kigali hari filime hari casting ya filime bita Kwanda urumva ndajyayo kugira ngo byibuze manze ngire niyo experience manze menye ese bigenda gute ku acting ese bigenda gute ku castinga ese umwakter agomba kwitwara gute ibyo byose numva mfite inyota kubimenya. So rero byarangiye neza ko nabonye pass nubwo projet aratangira ubwa kabiri rero nibwo nisanze noneho muri filme kiriyo cy'urukundo ari no ya ma experience nini cyane ma experience nini menya noneho igicu ndacukumbura neza menya filme cyari cyo uko uburyo bitwara nuko nisanze murebye uti nisanzemo imikinire uburyo watangiye ukina n'uyu munsi wa none bihagaze bite. Natangiye juste birumvikana iyo utangiye ubukiri hasi nago nari nakamenye rero ngo umwakteri yitwara gute ese imbere kuri set umuntu abagomba kuba mu gute urumva byari biri hasi par rapport y'ubu urumva uko ngenda nzamuka biba miliyoni cyane uko natangiye sikomeza ubu ngubu ko natangiye ndi hasi ndi timide. Ya ubu ngubu ndumva bimeze neza naracangamutse cyane watangiye kwiyerekura byarashye ni juste ni zahabu umufashoni ni zahabu umunyamideli ni zahabu icyamamare barante fisi umuhungu wavutse ari uwa gatanu mu bakobwa bane akaza ari uwa gatanu niko bimeze. Bashiki bawe ntibakubaha? Bon na sukunyuma gusa barankunda urumva kugira musaza wanyu wenyine urumva urukundo ruba rurimo rwinshi cyane urumva buri munsi mushikiburimo abashaka kumenya ngo namutse gute se neza ese nariye urumva ntabwo byabura gutyo
Zaha mu bantu imwe muri record ufite mu kuvutangira kwambika kwanza manzu tubwiye inzu yawe yambika yitwa ngushya bon inzu yange yitwa Zahabu Fashion House niko yitwa kuvutangiye kwambika hari byamamara imwe waba waragiye wambika twaba tuzi muri iki gihugu eh bikomeye cyane bikomeye n'ubu ngubu vraiment nishimira mu rugendo rwanje ari nabyo byatumye naguka urumva ya navuga icyamamare cy'ambere nambitse nkahita nandika izina ni Miss Josiane Miss Popularity 2019 Josiane Mwiseneza niwe muntu niyo collection y'ambere nafunguye urebye niwe wese yambara Josiane amwambitse ryari ya namwambitse kuri anniversaire igihe banamuproposa nibwo namwambitse kandi nziza yari yambaye Josiane yakoreye muri Zahabu Fashion vraiment je suis Ivan nand but it take on body proud yuko niho yakorewe ni nayo collection ya mbere twakoze niyo kanzu yasohotse mbere mu nzu yanjye niyo natangiriyeho oyambika Josiane bikomeye urumva ni ikintu ateka iyo iteka mu mateka iteka iyo nekereje binkora ku mutima binkora ku mutima nkumva mbese niho amahimbaraga kenshi amahimbaraga zo kugira ngo mite nshininga zamuke neza cyane wambitse Josiane ubukwe bwe ibintu bigenze neza abantu barabyishimiye ese nyuma ya Josiane muracyavugana ya turacyavugana ni inshuti yanjye ya hafi inshuti yanjye ya hafi ni iteka turavugana ndarambaza yabonye na posti nza kantu tera commentaire ku mbuga nkoranyambaga nuko ya turavugana cyane yego kuri bwa Josiane ateye ivi umwaka urashize dufasha undi bivuzweho byinshi wowe nk'umuntu wambitse Josiane wabyakiriye ute ese ubifata ute ukwe burahari cyane bon de ma part nago nahita urumva ubukwe buriya ni ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye kandi ikintu cyo kwitonderwa urumva rero uburyo bakoze nuza uburyo babwigiranye umwe bagakundana bakagira bati ni banga ryabo urumva rero ngiye cyo kora icyo yambwiye nuko yambwiye ati nk'umuntu wanyambitse kuri proposal no kumumurenge ugomba kunyambika ukanshakira ikanzu nziza urumva ngiye nago we yambwiye ati isaha n'isaha turacyategura turacyagerageza turebe ubukwe bwikira buza ubukwe busaba ubushobozi ngiye bambwira ko na anytime bazambwira uko bimeze nubanje kuva ngo yaba twite yabagize ate ya bo kenshi iyo umuntu abaye mu celebrity abaye mu star avugwa byinshi hari abago kritika bangura twite wakuyemo inda yagize gute akenshi iyo ubuzima bwa gistar ntago tubireba ibyo ngibyo ifuko nk'umuntu ni ibintu deja bitumvikana ntago miss ashobora gutwita afite ikamba iyo wambitswe ikamba utarashaka biba bigoye biterwa niyo mwishyize ariko kuko numva iyo mwishyize hamwe nyine mukavuga ko muri mu rukundo muri mu rugendo rwo kubana ya biba byumvikana ariko ntago umuntu ahita atkritika umuntu ngo avuge ngo aratwite ngageze gute ifo ko bamanza kumenya nibura amakuru y'umuntu Yes, tuvuye kuri Josiane twinjiye tugaruke gatoya ku buzima bwa Valentin bwite. Valentin afite umukunzi cyangwa ni inzozi. Bon, umukunzi turumva umusore ndakuze kame. Ndakuze arahari. Bibaye ngombwa gukinana n'umukunzi wa muri filme. Ibintu wabyakira. Bon. sukwa ngombwa kuko ibintu nkora n'ibyo akorana naho bihuriye nta nubwo byakunda kuko ntago bikunda tout simplement njya hano naho akajya hariya ntago sinumva ko byakunda iyo abonye uri kwactingana n'umukobwa nka Tania ndetse bivugwa ko anamuriye agatangira kukwishyanga aratwite bikavugwa ko actingana na Badini waramwanze reaction ye bigenda bite sha
ntabeshye biramugora biramugora niyo ira episode sohotse abashaka kureba rero mase basomanye aragakisi yamuhaye ese urumva nyine nyina nigeze nyina ari gena nakinye ndi anryamyeho niba babyibuka abafana arimo ndimo ndamukora mu ndimo ndamukora mu arimo arankora mu gatuza ndimo ndamukora mu musatsi sha yarababaye yarambwiye ati ngiye yo babikina aramita numva ko kuri kamera ya gari yuko ni nyuma nyine mugenda mukibeta niko numva nyine ntago byabura kubabara kuko urumva ni ibintu ari umukunzi wawe umutima nyine uramurya akabatisha akashitinshobora ati yageze kunsaba ati ngiye uzanyemere byibuze genza igihe ufite shoot twirirwana umunsi wose ndi making sure yuko SK noneho byandi nyeka nibyo cyangwa nukubeshya kutaramuzana se bon kubera akazi nago araboneka nago yabyashoboka ko nyine abangikanye byose abangikanye zahabu twitega igikwe cyangwa nacyari kudatingana bira igikwe ni kera urumva kuri ubu ngubu nshobora kubyemeza ariko step by step nyine ubukwe nyine gake turacyareba eske yari mico abanza kunyigaho akamenya ati se zahaba meze gute nanjye nkamumenya turacyafite kumenyana cyane byimbitse kugira ngo tubone dupange iyo gahunda imyaka ingahe bon mu mwaka n'igice bibiri giye kuzura ubu ngo zahabu umufashoni umukinyi wa filme intumbero yawe kuhazaza yaba ari iyihe bo intumbero yanjye kuhazaza ndumva cyambere nuko mba mfite ubuzima bwiza mfite umuryango kandi mfite ubushobozi bwo gutunga umuryango mfite ubuzima urebye ubuzima buryoshye kariyeri yawe n'icyerekezo cyawe muri sinema nyarwanda urumva ari nk'iki kariyeri yanjye yo muri sinema ni ukwaguka akenshi numva ni ukwaguka nkagura ibikorwa byanjye nkagura na experience nkabona nkakomeza kwaguka nkazamuka nkakomeza kubona opportunite bikazamuka ku buryo ngera kuri rwa rwego ndi gukina n'ibyamamare byazamuye amazina yabyo muri sinema numva ari ibyo ngibyo muri kariyeri yanjye kugira ngo naguke yes nyuma ya sinema nyuma ya fashion hari ikindi tekereza wazakora mu buzima bwawe cyangwa kariyeri yawe amaze kuyinjiramo neza bo nakuze numva nshaka nabwo kuba umuhanzi gakondo kuko ni ikintu nakuriyemo cyane nkurira muri famiye kunda gutarama kuririmba numva rero nabyo ari ikintu nshaka nabwo kwagura cyane nyuma ya fashion nyuma ya sinema nayo nitara indimo numva nshaka nayo kuzamura kugira ngo ngere kuri ahandi mvuga ati none ya mpano yanjye indimo kandi yara uri umwe mu bantu bafite YouTube channel Instagram Twitter Facebook online tubwire ahantu abantu bashaka kugusanga bakeneye kureba ibikorwa byawe bitandukanye bo ni kuri YouTube ni zahabu Rwanda nani Facebook ni zahabu Rwanda Instagram ni zahabu Rwanda hose ni zahabu Rwanda bashaka kuhansanga mwajyaho mukamukurikira mukamufollowinga ibikorwa bye byose bikabageraho kugira kandi mukabibona ku buryo bworoshye bworohe na buri wese azaba muzi wa musanga ushimishwa n'iki rero bon shimishwa ikintu cy'amere cyishimisha mu buzima busanzwe nuko kandi muri fashion ikindi gukora fashion swat ndi kumurika imideli cyangwa se ndi go create udushya nibyo bintu ubundi akenshi mishimisha cyane ubuzima busanzwe umva byara abana bangahe bon wenda na babiri umwe babiri gutyo babiri cyangwa umwe bitewe na situation ndimo nshaka ko accept umwe cyangwa se babiri bitewe nabwo ubuzima mbayemo babiri cyangwa umwe si bake
Oya, ntabwo bake. Uko na ko nanuzana na leta y'ubumwe ho rutubwira ati ni ukubyara bushoboye kurera. Ntabyara bushoboye kurera bashaka kuba mfite nshobora kuba ndi umupanga ndi umupanga n'incumbitse. Ntabwo najya kubyara abana bangahe ibyo byumba se nabibona. Ntabyara umwe byibuze nyarara muri saratwe tukaramu ku cyumba ariko nshoboye kumurera. Okay. Nuhe role model wawe muri fashion? Muri fashion? Ya, muri fashion. Benshi baramuzi ari Jay Rwanda na n'ubundi bita Licham. Oh. Jay Rwanda. Jay Rwanda. Jay Rwanda. Uh-huh. E, na n'ubundi bita Licham ni babiri. Nkaba muziranye. Bon. Jay Rwanda twize guhura muri casting ya Kigali Fashion Week. Mm. Nibwo twa ntabwo ntabwo ari ukumenya nari nari twagiye mukora akazi kamwe mukaganira bisanzwe. Ya ko nago kumenyana nago tuziranye byimbitse. Okay, Jay Rwanda na nabo ngabo tubasuhuze twizere ko umunsi umwe uzagera ku rwego nk'urwabo. Twinjiye muri gakondo. Role model wa muri gakondo. Role model wanjye muri gakondo ni babiri. Wa mbere ni Mama Sese Kayirebwa. Wa kabiri ni Intore Masamba. Utubyuti ndi n'umuririmbyi muri gakondo numva ari ibintu nzabikora ndetse nagiye rimwe na rimwe nagiye mbona cover zawe igerageza turimbira akantu gato cyane ese se naririmbira nsojera sibyo n'ubundi turi gusoza turi kwana ku musozo ya hari indirimbo nkunda cyane ya Cecile Kayirebwa ivuga itaka u Rwanda ikumbuza abantu bari hanze diaspora kenshi bakumbuza u Rwanda bita Rwanda. Aririmba ngo ihewe rudasumbwa ko ari wowe rudasimburwa ukabaho we umutima wanjye mbere ukunda rwiza rwa ruse byose ni wowe ndaje ngusange nshira agahinda ndaje ngusange nshitse umutima nkunda. Ndayikunda cyane indirimbo nkunda isingiza u Rwanda. Ndayikunda sinzi uko nabivuga. Tugende ku karimbo ka Masamba niba hari ako wibuka. Hariyo bakunda kuririmba mu bukwe yita ngo wirira. Wirira. Kuba ibitekerezo byanjye bihora bihizereramo kandi uwo mpora nipfumbatije umutima wanjye ihorere wirira shenge mwihoreze wirira mva ndakwinginze nzagaruka ya zahabu fashion w'u Rwanda mushyigikira ibyo kuri Instagram ye Facebook Twitter na YouTube channel ukore like share comment kuri korwa bye urabona ko arashoboye zahabu uyu muso none tugufite muri filimi kiro cy'urukundo urumwe mu bantu bageraniwe seri wawe aratwite kandi ari kukubwira kinda atwite ari yawe ni yawe dutegereze cyangwa uzakomeza umwihakane bo cyewe bitewe nuko twarakundanaga dukundana cyane mukunda kandi namukundaga mfite gahunda yo kugira ngo mugire umugore mugire mu rugo ariko urumva ko twakundanaga nari mfite tageti yo kumushyira mu rugo urumva rero ibyo twakoze n'ubwabwo yatwakubikora twarabikoze nkuko yarimo abimbwira ariko naririnze ko nago nashaka kujya mu terinda nshaka kuzashyira mama umukazana kazana w'umukobwa utari umugore ngo urumva ngiye ibyo avuga ngo nakoze namutenda nanda namuteye nari nabimubwiye nanda namuteye mwakoresheje iki twaririnze twagize ubwirinzi turikingira turimenyikinga kushura yuko byarangiye ameze neza nta kibazo ntabwo rushobora kumbwira ngo wateye umuntu inda nkari wari wambaye akirinze ntabwo bishoboka. Uti naririnze narikingiye nibyo kandi birumvikana tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu zaha
comment cyangwa message kuba na bakobwa bameze nka tanye bo message naba cyane cyane bakobwa kintu cyambere nababwira nuko nibagerageze bimenye abakobwa iki gihe ntabwo bashaka gukora abenshi ntabwo bashaka gukora barashaka kubona ibintu byizana nta kintu zagira adakoze ntabwo umugaba imwe kabiri azaguha amafaranga ngo wumve ko ari ubwo buzima arayaguha ariko abafite ikindi gushakaho ashaka kugira igikoresho cye so rero icyo inama nabagira nuko bahagarike bakuba kuri bashaka indi mirimo ariko umubiri wa Imana yadahaye umubiri kugira ngo tuwubahe ntutawubaha nta wundi muntu uzawubaha bitonde babe banyampinga beza babereye u Rwanda ubuzima ubundi iyo wahagurutse ugatera intambwe ugakora ubuzima buba bwiza kurusha uko wajya kwiyandarika yego ushaka gukunda imisatsi ndayikunda ngo nuko ntabwo ari myiza irangora cyane irangora ariko ndayikunda mu buzima busanzwe ndakugaragara neza ko uri mu bantu bari inshuti na afya gutera pasi kwa Tania kandi warahoze uri inshuti uri sheri wa mumu nawe Badine ibintu byo mbona bizora buri afya yaragwaye pasi kubera urukundo cyane sinzi wenda we kuwe barabizi kugira ngo umenye iki murimo ni hatari ugafite impamvu yabikoze afite impamvu yaduhuje ushobora kuba yashaka kunyegereza kugira ngo wenda njye mufashe utuntu na tumwe niko mbyumva ariko we buriya we mu mutima afite impamvu bazabibona mu gukomeza bakareba bagategereza muri make bazareba impamvu Ok mbakumbuze ikiganiro cya kabiri na zahabu umunsi azaba yikiranye na afya na Tania ndetse na Badine hazashya hazashya kunguke tumwifurize ishya n'ihirwe niba ukunda zahabu ukaba ukunda ibyo akora ingera kuri Aris Rwanda TV ukore subscribe like share na comment ubona amahoro y'Imana mane nawe hari icyo wumva wasangiza abakunzi bawe cya nyuma kubashimira akenya benshi mbona utumesaje twasinze ahantu nimero bayikwe ko nimero ntabwo bayibura njya mbona utumesaje bamwe bakamamagara ntabandi kugenda mu muhanda bakamagarika yanda bakunda muri make ndabakunda kandi ndabashimira kuba bakomeza kutuzamura batubwira ati mukomerezaho ibiko nababwira ko tubakunda pe cyane mwaduteze amatwi peace